my family and my son. icyo ushaka ni ukunyiba umwana wanjye n'umuryango wanjye ukabyangiza sibyo? I'll go. Okay. Don't worry at all. We ntugire ikibazo. I'll take my son and I'll leave. nzafata umwana wanjye ngende nta kindi nzatwara. First I'll expose you for your crimes here. Ariko ntabwo nzamujyana utarishyura ibyaha byawe wakoze. What's to expose? Ibico uzavuga se. Was after Emmett's killer, the poor boy who gave his heart to my daughter. Je nari naje hano nkurikiranye umwicanyi wishe Emmett, kandi Emmett ni akana gato kahaye umutima umwana wanjye kumbi. Umurara yabonye bashagaraye taca mu idirishya arabacika ahita bakweba. Muri za karitsiye za Shawuri yako ahita bacika hakuno. Karitasi yahagarara aho ngaho kigabo kitaraje kure yamani urikura amenyo. Why the hell did you hit Emmett? Kigwaryo kuki wagonze Emmett? Kuki wagonze Emmett? Tsari ko buretse. Look, this guy drove the car at us. That's why I'm here. Let go. This jerk killed Emmett, Dad. Hello guys, I hope you are okay. So guys, rero sorry ho gakeya, reka tubanze twamamaje mbanze mbabwira aka kantu, ariko video yanyu nyine iraje komeze. Vuga ngo guys, hari ukuntu nyine rero tuno dufilme ntutwishimire, ariko bikangombwa kukeneye full nyine episode cyase full season. Icyo gusaba no gufata iyo nomero iri muri screen, igihugu cyose abahereremo cyose tuguha filime ku buryo bwiza sikakugeraho. Utwandikira WhatsApp. Ihangayika habonetse muganga gakondo utanga ubuvuzi bw'umwimerere kandi bushingiye ku bimera. Waba warabaswe n'ibibazo byo kwikinisha bigatuma amabanga y'abashakanye atabasha kugenda neza, tambuka tugukiza umuze nawe ubashe kunoza amabanga y'abashakanye. Ubu mubona nahoranye ikibazo cyo kutabyara, ajya ntekereza ko narozwe, nyuma naje guhura n'umuganga gakondo ufite inkomoko yo muri Tanzania, aramfasha ndakira, ubu nanjye ndi umubyeyi nk'abandi. Kubivuza indwara nk'umwijima, impyiko, rubagemande, amibe, igifu, kubyimba, prostate, umutwe, imitsi ndetse n'izindi, namwe nimutambuke kuko mwashyizwe igorora. Akarusho kandi kubivuza indwara nk'amarozi abatugezeho baritangirwa. Ubu mubona nigeze guhura n'ikibazo cyo kuroga, narozwe ibitegano ndetse n'ibihuherano. Naje kubona umuganga gakondo ufite inkomoko muri Tanzania, aramfasha, ubu narakize neza, ubu nta kibazo mfite. Kuba ari mahanga namwe mwihangayika mwibaza uko imiti yacu iraza kubageraho, kuko dukora na DHL kabagezaho imiti yacu kandi mu gihe gito. Ndeke nyinshi nanjye nkire. Fasha kuno George Mark Amber. I did it for him. Niwe nari ngamije kugonga kuki? But he's Riyad's father. Sko Mark Amber se waliya. Look. Who the hell made you do this? Sigwarje uburyo uri gukora ibintu. Tell me. I promise you nothing will happen. Who made you do this? Mark was my enemy from prison. He stabbed me inside. Maka n'umwanzi wanjye twagunganiye muri gereza ntera icyuma rero nari ngamije kumwishyira hanze ya gereza nari njari wenje kugwa. Killed me because of him, okay? I went after him after he got out. Agisohoka natangiye kumukurikirana when he jumped aside. Ubwo yacaga ku ruhande rero nje didn't stop, I accidentally hit the kid. Ubwo namuzefera birangira gonze uriya mwana nawe ubundi je Maka amba kigwarye we. You killed him, Bernard. Kigwarye wanyica umuvandimwe. It's enough, okay? Birahagije ariko uyu yakubise ikigwaryi arabizi ko kiri gutabara Steven ni George arabizi we. Ariko nta kindi kintu yabikoraho. Nta kindi yabikoraho. You evil piece of shit. Kigwaryi we. Calm down. Tuza mwana wanjye tuza. George ari gutuka cya Steven yambaye ntana bibone. Iki hakuno cyagonze umuntu. George yarababaye shawo. Yarababaye.
tubeho garuke hakuno do kwa Mark What the hell are you doing? Nageze mu cyumba we bite byawe I'm unpacking my stuff. Gupakurura imyenda yanjye You're seriously tempting ase uri seri waje kuba ushaka Then fuck off. kumuka Out of my room. vira mu cyumba cye ndaho shigenda fungura Ria Fire kwijijisha If you insist so much, you do it then. Okay nimba ubihatirije bikore Go downstairs. Enjoy yourself. sana Do you want anything else? tuza naribi uryoherwe Ria rume Black coffee at that. nkorera gakahwa You forgot. Oh, how can I? wibagiwe ikawa nkunda sawa Thanks. urakoze I can't believe what you're doing. njye sinakwizera ibi bintu muri Honestly, I can't believe myself either. mwana wanjye Yeah. nanjye sindi kwiyizera kari gusibanganya ibimenyetso ni ka Serina You should never say never. sho Iriya yarumiwe kuri kakuno baramufunze bamujyana isheni no wagonze umuntu sho All he cared about was Ria's father. ikintu cyonyine nitagaho ni But papa wa it Lia was because of that. I mean ikintu cyonyine uriya mugabo aragamije ni papa wa Lia birangira umuvandimwe wanjye abigendeyemo My brother died umuvandimwe wanjye arapfa because of the hatred of a man he never knew. yapfuye kubera urwango rwari ruri hagati y'uriya mugabo n'undi mugabo atanazi That's how it is. nuko byagenze mwana Who wawe would have thought, right? So I went after this guy to make him pay for what he had done. gusa ikiza ni uko nyuma ya byose agiye kwishyura ibyo yakoze kapfe kahambe We're umva George police and he was punished. My son would feel a little bit better. byibura ubwo polisi mujyanye bizarangira hano nkwe umwana wanjye yumva umutima worohewe muri we Never imagined that this would end up being about Mark. sinari nzi ko ibi bintu bizarangira nabi pe What can I be upset with? ndakarira ikiza My dear brother died for nothing. umuvandimwe wanjye yapfiriye ubusa ikibazo Come on, son. umva mwana wanjye muhungu wanjye akubwiye abivuze yo Don't let go like this. umva na George nawe mwana wanjye ntubirekera aha nako Stephen do Can't revive Emmett by beating yourself up. Look, umva Eve woke up last night. She will be so happy when she sees you. Come on. Let's go to Eve. reka tujye kureba Eva yaraye akangutse ijoro ryashize kandi ari buze gushimishwa no kukubona ngwino tugende uyu akababara ni George abakiraga n'iki kigoryo wagikura amenyo ngo ni Stephen ngwino tugende mwana wanjye we petit muceho ikisiki njye njya kwaswa njye hari ubwo mumeka umwuka usigaje wa mukaritasi wankora ikisi jese wankora iki show nibutse filime ica kuri dekoderi ya Star Times kuri Ganzo TV By the way, buri munsi kuva saa 12:45 for kuza my son very much. wakoze kwita ku muhungu wanjye cyane I truly do owe you a lot. Thank you. ni ukuri wakoze cyane ndagushima You can't pay me anything. nzabikwishyura ntacyo nshaka kuzanyishyura ndakwiyama There's a debt I can't pay. One way or another, I'll deal with you one day. uburyo bumwe cyangwa ubundi njye nawe tuzisobanura nawe wa mukinga we naco ni Steven uburyo bumwe cyangwa ubundi njye nawe tuzisobanura ntugire ngo Steven show yamani hakuno You're not even worth my time. ikigo ryowe nta n'umwanya wanjye ukwiriye Of a bitch. nyana y'umugabo nyana y'umugabo kumbe hakuno dore Siza do Siza yaje hano dore Oh, so you've gotten used to coming here. garutse hano Where does this money come from ese anyway? ayo mafaranga uri kuyakura he You're getting pretty bold now too, huh? nawe utangiye kuba umujankisi Brother, uvane I need a job now. nicyo nkeneye I need to nakazi get some money as soon as possible. nkorera amafaranga vuba All byihuse right now, kid. I'm serious, man. wenda userimu Call you're a brother. Do you think I've forgotten how you... wa mukinga urakeka nibagiwe ibyo umuvandimwe yawe Hey, yankoreye man.
some problems before. You're right, okay? wavugaga ukuri kuva Whatever I said, whatever I did, I forgot it all. ibyo naba naravuze ibyo naba narakoze nabyibagiwe Tell me. bwira mwana God forbid it. I'm really done with those bastards. kiriya bigoryi narangizanyije nabyo na kiriya kimara ngo ni yamani twararangizanyije kiriya nyihera akazi aje gusaba akazi muri ba barara bacuruza ibiyobyabwenge Of being pushed around all the damn time, bro. bagiye banshira ku ruhande imyaka yose muri uyu mukino Fine with me. ariko njye ntacyo Ready to do whatever you want. You know I can do it better than... ndaza gukora icyo ushaka icyo ari cyo cyose ndaza gukora icyo ushaka icyo ari cyo cyose hakuno kumbe uyu nawe hano Alicia hakuno Emmett to stand up, to make him finally walk. iki kibi nakoze icyo nashakaga ko ari uko Emmett ahaguruka akagendera ku maguru yibuka intambara zirimo kuberamo hano Yaman ari kurwana na Caesar. Speak his shit. We were just standing on our own 2 feet here. We were carrying Emmett on our back, but we were happy, man. Emmett twamuhekaga ku mugongo twari tumeze neza twifitiye amahoro. All that we had, it was fine the way it was. Oh, so this is my fault now. byose ni amakosa yanjye y'ukuntu inzu basigaye birwa bayirwaniramo nta mahoro akirimo. My brother as well. You're wrong, Yaman Ali Sherrington. uribeshya Yaman Ali Sherrington. That's our brother, it's not you. You ripped out his heart and put it in your sister at St. kandi muvandimwe yapfiriye mwese mumusakura agatuza muvana n'umutima mumushyira muri mushiki wanyu none uri kwivugishwa ngo byose si amakosa yanyu. byose bijya gutangira ntibyatangiye wavumbuye famiye nziza ngo yo mu bakire mbere nitwari tubayeho mu mahoro mu bukene bwacu. sasi kugera hano Alicia kugera hano yasanze amafoto y'amani yabonetse hano abantu bose Emmett yasigiye ingingo ze uwo yahaye impyiko uwo yahaye umwijima uwo yahaye umutima uwo yahaye amaso. hakuno nawe isiza kugera hano Emmett saved them all. Emmett yabatabaye bose mwana. Our brother gave life to those children. abo bana bose yabahaye ubuzima umuvandimwe wacu. Emmett isn't dead. bisa nkaho atapfuye mwana. He lives. bisa nkaho akibamo muri aba ngaba bose yatabaye. ni amafoto y'amani yaje amanika hano udera ukajya gusaba akazi ebe kumbe hakuno uyu nawe Eva muke Eva yambaye umutima wavuye muri nde muri Emmett. Eva I'm so sorry, brother. umbabarire muvandi mwihangane. kibazo Are you apologizing for being alive? uri gusaba imbabazi zo kuba uri muzima Brother, muvandi. Emmett. Emmett Is Emmett really dead now? ese koko Emmett yarapfuye bya nyabyo cyangwa No, sweetheart. oya He's not. He's living here. ari kukubamo ntago yapfuye arahari aracyakurima kurima indani arahari nta kintu yabaye. And Emmett will always be with us. kandi iteka ryose Emmett azagumana natwe. We'll take care of that heart too. wowe uzite kuri uwo mutima ibindi ubyihorere kuri uwo mutima Emmett yaguha ndagusezeranya mwana
I promise. Then it's a deal, sweetheart. Nizere kubwo tubyumvikanye sweetheart. Sibyo sheri wanje. Gashikike bikaeva. Hakuno. Yasigabona ahantu hose akabona Emmett akimara guhaguruka akibasha kugenda. Umunsi wa mbere uzi ko ari uwa mbere. Nibwo byose byabaye. Kandi wamugana akibanira n'ubumuga bataramuvura. Ntacyo yarabaye ariko bakimuvura gato cyane. Asigaye amubona atanahari. Ikibazo. Come on then. Tugire Hakuno. Love you very much. Ndagukunda cyane. I love you so much too, brother. Ndagukunda cyane muvandi. Ebe. Swallow my princess. Gumyano. Yamanali. There's... Ebe. Swallow my princess. Gumyano. Yamanali. There's... an emptiness inside me. Usibye kumva muri njidani mfite irungu. No matter what I do, it just won't go away. Kandi ridashaka kumvamo ngo rigenze. Sinzi icyo gukora.